Kongenda senga. Kona twara aho bagiye. Imvura igahagarara. Ugira gutya rero ujya mu buriri na marina. Eh big time. Ibintu biraturika. Tuba tugomba kujyamo. Ubu rya Yago yararirimbaga. Ukuntu Yago afite ijwi ribi. Uzi abantu bajya ari abakigira abana beza ku makamera. Ubonye behind the scenes zabo. None ugasanga nk'umuntu nka alpha. Petero, umvira nto French Basque. Isaha nakaga ariko urukweto rwa rwitondeye. Ni Dior. Ni Dior. Ni hatari kabisa. Mwese twatangiye ikiganiro. Mwese twatangiye. Mwese kandi kubwiye ngo kabiri gatatu twagiye. Nko mu mutamenyereye bikora. Umuntu nkawe. Ni ngoze. Ni ngoze. Mwese ariko shya twe dukumburanye. It's been a long time though. Kandi urabizi yuko ngende umufana wawe iyo nkubonye man. Urumfana wanjye. Sibizi. Nawe ndi umufana wanjye. Uri mu bantu batumye agaswahili gakenze nkiga. Ariko narakwemeye. Gakenze. Umva nta sha. Wabashije kugerageza ibintu bikomeye. Nta sha. Ese burya ngo amata ni inshyushyu cyane ikivuguto. Ubu ngubu yabaye ikivuguto. Yaravuze. Ejo bundi kuwa gatandatu urumva ebana tuzayanywa tuyamare kugira ngo urabone ikivuguto gitinze. Kirapfa. Kuki tuzayanywa kuwa gatandatu? Kuwa gatandatu bazaduha igihembo cyacu muri kisama. Kuwa gatandatu ariko se muracyatora nyamuneka muracyatora. Yandirimbo iri muri yabaye nominated muri kisama award. Bagomba kukidukubita amare none se reba nta indirimbo yasohotse mu kwa gatanu ubu turi mu kwa cumi abantu baracyayibyina njyewe hari umufana wawe ngira mu nzu iwanjye niwe wumva indirimbo zawe n'amata numvise ayizi neza ntari ku iyiyo ariko mama uyu ni Philipita yitwa Nunu. Nunu sali koma chiva narababonye muri vacances uriya mwana ni umuhanga cyane ari kuganira n'abafana be live. Yaganiraga n'abafana be live namubonye kabisa. Nunu yize primaire neza arabinsaba ko narangiza nakora exam ya exeta ya P6 kwa kuntu umwana asaba ikintu neza ari busabe nk'igipupe cyati mama uzanjyane muri vacances ngi what wowe uzi vacances cyari cyo vacances ahita ambwira ngo yes ngo nzaba nkeneye kuruhuka ariko bari bapeti bazaba batera story za danja kera ni gutya ni mu ma interview urikumva urumva umupeti uzatangira kukubwira muri interview ko yari afite arangiza P6 yajyaga muri vacances hanze y'u Rwanda arambwira ngo kandi ntabwo nshaka kujya muri vacances ngo ahantu hafi ndashaka kujya kumukuma ngo kuma islands ndavuga twebwe turabapeti mu vacances zacu ukuntu zabaga zimeze hakuzanaga Kigali se Peter nari gusanga abantu bari muri kano ino industry yacu bavukiye mu gituri bake abantu twavukiye kuri CHK tujye twigurira ka no I mean generation yacu navuga yuko bari bakeye ariko ubu ngubu bamaze kuza abantu benshi muri game bavukiye Kigali babana b'ejo bundi amaze banize za escafe na hehe twe tuzi ku ntwari no kurepa Kigali nanjye nayinjiye bitinze ariko aho yinjiriye gahunda nyifitiye uyifitiye bimeze bite nizo bi ariko rero aha twicaye ni kuri Galaxy Hotel ngira ngo wahabonye Peter wahabonye ni hotel nziza ifite ibyumba byiza ubirebyemo imbere ifite piscine ifite restaurant nziza ifite bar nziza nishaka nzakorera hano mu nda hani biri hafi ntabwo ari sawa biri hafi ungiriye iyo nama biri hafi wowe ubishatse niba biri hafi ngewe nase mbishatse ninjye fiance wawe wandangire nase nakubanjye mu gitondo bikaba ubwo se usanzwe umufite ndakubwiye ngo ngewe n'ejo mu gitondo wakumva ngo wawe mfite ese umaze kugira aba girlfriend bangahe kuba witi kuva urashaka ko ngusubiza nka ba bandi abantu bavuze ngo nta mu ex ngira urumva
Bwira ngo nawe nta mu ex ugira. Uwo niba nta bukwe. Nta kiyari. Nawe suvuze ko ntabwo. Niba nta nyine nuko niba nta bukwe twakoze. Ubwo ntagira ni. Abantu bigeze kunkorera urutonde rw'abantu tubana muri showbiz bashaje. Ntangazwa no gusangaho izina ryawe. Kandi yagambo nuri umwana muto. Ariko ubu Philip ita yashate ko nawe ashaje. Gusaza ariko biterwa n'ikintu gereranyije nawe. Urabona nkawe utukugeranyije na Karyuri. Sibyo wabushaje. Ariko tukugereranyije na the late president wayoboye South Africa Nelson Mandela nabo nawe nako abushaje ubwo rero ntibitubwira ngira ngo neze mase utagara niba baragereranye ambaza ngo harya ngo ibaye 60 ninga oya oya ariko kuki baseze iyo itabo kugira pansi yari iri ha ko iri ha uracyari mutoya urumva nanye niwe bangeranye wenda na babu za babu warapaga umwana muto eh bangeranyije na babu ubwo nabancaye oya bakugereranya nanjye cyana gasoje bakugereranya nanjye bakavuga ngo tijara ngo Marseille nabanyiri urusoro ruri mu nda bangeranye nanjye Yo kumera nka Bruce Melody yabwiye Bahato muri Just Family ngo ngo ni umwe n'abamasamba. Iyo tebe nayibonye narasetse. Ati se ngo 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 Bahati ngo narasetse cyakora Melody ako afite indi metwa sawa sawa. Yakoranye na wa mutipe muri Kenya. Ako sindayireba wabonye ari fresh. Ari umutipe twa Lee anyohereje link mu kanya ariko nabonye agapande gato nanjye baramukandaza kwicara nyirebe uyu numwe mu batipe bari kugenda ibendera ry'u Rwanda rigira gutya big time we are so proud yeah man very proud OG ugira gutya rero ujya mu buriri na marina eh big time ibintu biraturika tuba tugomba kujyamo Philipita ni umuDJ Philipita ni umunyamakuru Philipita ni umuhanzi Philipita ni MC yego Philipita hari indi mpano namenye nyuma nimenye ejo bundi nguri n'umuganga yeah nibyo se yeah bihurira hese ibyo byose nibyo ko byo buriya se ni impanura ariko hari igihe biba ari umuhamagaro ntabwo nanjye ntabwo mbyise impano muze kuri umuganga umuganga kabisa narabyize nize allied health sciences by'umwihariko physiotherapy physiotherapy yeah so, oh yeah nakoze ahantu henshi henshi waranabikoze ibitaro byinshi birashoboka yamyaka igiye kuba myinshi nta hantu ntakoreye urumva kije bakwita Peter utitwa Philipita gareka yitwa Girindiza cyangwa Pierre sasa rero ukamubwira ibintu by'amazina yanjye kamishi ni ubizi neza sidi ukubwira yo nitwa bwite kuko ayo nkoresha muri showbiz nayo ntaramenyekana ndacyashaka kuya promoting ariko ubundi ntago nitwa Gapita ya Peter nitwa Gapita kubera urukundo nakundaga igiswahili Peter sibyo noneho rikajya rikomplika abantu nza muri industry kuri impamagara riba Peter nko kuvuga ngo mwana wanjye tambuka naguhaye Peter yani Peter nje yahe kabisa iryo zina ryiza nzajya ndikwita nimbyara n'umwana nzarimo kamishi rero buriya no kuri nimero zanjye naho ari muri Amerika yize kumbwira ngo haracyasevinzeho Peter Rekana rwa byita Peter, still ni Peter. Ushaka kubwira umwana ngo mfite Peter hapa. Aha. Ntabwo ari Peter n'ubundi. Ndambi vuga gutyo. Ni kugira ngo nyine umuntu yumve. Bitandukanye na Peter. Ubusobanuro. Nanye rata mbihindura muri telefone yawe. Ukumva sasa byaje kurangira rero ndyamye nkaza. Urubuze icyo bita kuryama nkaza. Eh ngo ugiye byasaza. Azirya rimbisi. Nyine kuyabona complica abantu naye ndifata gutyo ariko nago ryatangiye gutyo. So mu mazina yanjye bwite rero. Kucyo arahisemo Peter? Wakunda igiswahili yego ariko afashe meaning nziza meaning nziza wayumvise yes urabigeze kubaza Diamond bati kuki agitangira umuziki kera nge ngira ngo nange wamubajije kibazo hari kera atari yaza no mu Rwanda agifite indirimbo ebyiri kuki wahisemo gukoresha aka ya Diamond ahitambwira ati dada yangu subira utakuja kuona nini maana ya Diamond kabisa none huu mwanya turi kubona nini maana ya diyama turabibona kuki ne wahisemo Peter Peter njia ni jina zuri ni ukuvuga ngo njyewe gahunda yanjye urumva sinjya nita kuri barriers inzitizi zari zo zose lazima nzi facing kandi nzice that's me ubu ni njyewe nawe turi kumwe whatever it is aha mu byari byo byose ndazi facing kandi barabivuga ngo umugabo ntago ahunga ikimuteye ubwoba aryama nkazo nago ahunga ikimuteye ubwoba ahubwo aracyegera bagahangana
nibicyohoye nabo se hose nuko nibicyohoye nabyo se kuburyo wahanganye nabyo ukavuga uti nkuye misomo ryo guhangana byinshi cyane ngiye ubwanje ubuzima nakuriyemo ari buvuge ntazi ko nzapfa no kuvuga ntago ari ngombwa bwatumye nkura amasomo deja nyafite na bintu bishye ubuzima buranyigisha uko nzitwara mu rugo rwanjye ndabizi I learned it nyifite imyaka mike cyane uko nzashaka imibereho nabyize nkiri muto cyane like ubuzima bwaranyumvishije nkiri muto at very age ku buryo nyine nakuza amasomo narayize niyemeza yuko ngomba guhangana kandi mfite umutwaro ndwanirira ukomeye w'umunyembaraga kurusha abantu bose waho akiba ariwe man mu bintu byose nkora I put God first niyo ngiye gupremiering indirimbo yanjye mbanza gusenga wow kandi nizera ko nsenga Imana ikansubiza abantu benshi batubona twirukanka n'iki n'icyo ariko ngenda senga twaraho bagiye imvura igahagarara nagari ukwiyemera nta hari ibintu abizera tugira twita kugondoza Imana sinshobora kubikora ngo mvuge ngo Mana hagarika imvura ariko iyo mfite event nkabona ko ari ngombwa ngira Imana ngo Mana niba ubona ko event ikwiye kuba fasha imvurire cyane kandi ukabuza icyo nzakuramo kukizangirira akamaro n'abandi nicyo kintu cya mbere nyibwira byaye bimbaho kenshi gahagarara wow ni byiza cyane kuba uri umuntu uri strong waruvuze akantu urange sinshaka kukubaza cyane burya hari igihe umuntu akubwira ati sinzavuga ibi ntabwo ari ngombwa ariko wemera depression depression zibaho na urumva naranabyize cyane nenge kubikubaza nange nabyize urumva depression ibaho rero noneho hari n'uburyo abantu bazimanifesta bo bakagira ngo bagerageje kurwanya cya kintu cyabateye ubwoba cyangwa cyabahangayikishije cyangwa cyamuteye depression cyamuteye depression ahubwo ari uburyo bwo kumanifesta mo depression ndaguha urugero hari nk'umuntu ushobora kumva arimo kuvuga ngo reka ngiye se ngo hari umugabo nkeneye ugiye ngo ndihagije ngo ndakomeye uri kumva natural sense abantu bakagira ngo wa muntu koko ari strong inside ariko the depression afite yatumye ashaka guhunga abantu akeneye kugira ngo abereke ko atabakeneye ashaka kwiremamo icyizere kidahari ashaka no guhunga ibyiza kubera ya depression we akayagira ngo yarabirwanyije yarakomeye koko ntabwo akeneye kudepanda ku bantu ariko bya bintu byaramubase kuko yananiwe kubyikuramo ngo yumve ko ari ibintu bikenewe mu buzima fipita ko wize ibintu byiza ukabyiga ubikunze ko itabikoze nabyize mbikunze nkiri n'umwana mutoya ni ibintu bibiri nifuzaga numvaga bindyoheye nyine nifuzaga kuba umuganga nkafata amazina yanjye imbere nkashyiraho doctor umva birajyanye nkafata amazina yanjye nkasinya inkuru ya Urenfor Umuhanga akorayo peacemaker mbungira mihigo niyo muntu wanyinspire ukajya kuvuga uti peacemaker mbungira mihigo nkahita nshyiraho amazina yanjye Urenfor Umuhanga nkahita numva nishoti nakubeshya ngo hari ikindi kintu nigeze ndota nibyo bibiri hari igihe najyaga nakina ndi umwana urabinyibukije kuko nawe ari umwana muto ariko rero maze kuzamuka ugasanga njya mvuga ibintu byihita mvuga nkahita nongeraho ngo kabendera shinani BBC Kigali kuno kakaza ntazana ukavuye aza kuza kujya mu Bwongereza amara igihe kinini ariko iyo namukumbura ko namukundaga cyane iyo namukumburaga nakoraga inkuru ahita avuga ngo kabendera shinani BBC London nkumva birasona neza ese wakuki abantu bo kuri BBC cyo batambaye akazi ntarirarenga ariko tu kuracyahari kandi uracyakora neza ikindi kandi navuga ni uko ngiye aricyo mbirivingaho bisaba na plan if you wanna work for BBC have a plan for it niba ushaka gukorera BBC gira umupango uwo ubizi muri uvuga uti nzabigenza gutya na gutya ABC kugira ngo bigereho nibyo ubwo rero nikubwiye kuko waruvuze uti nkumva nzasinya inkuru imeze gutyo urangije uhitamo inzira impamvu rero ntabikoze njya nkunda kuyivuga nayo nahoraga kwa muganga mpangayitse kubera icyo wabaga uhangayitse nabaga mpangayitse ubwo ni ikintu umuntu yigiramo ni characters navuga zibaho mu bantu
Both. It's either uri umu pessimiste cyangwa uri umu optimiste. Pessimistic cyangwa optimistic. Ni kuvuga ngo aba pessimiste ntago bizere ejo hazaza, batinya ejo hazaza. Hari umuntu ushobora kubyumva kumva ko biri negative, ariko harimo n'ibintu biri positive. Niba utinya ejo hazaza, ukora en consequence. Ukora en consequence, ukaba uvuga if the future is not promising, ngomba gukora ku buryo nzaba nariteguye kuzahangana n'ibishobora kuvuka muri fitire. Bishobora kuba byiza cyangwa nako bifite ibyiza byabyo n'ibibi byabyo. Ni kimwe n'aba optimiste. Niba wizera ko ejo ari heza, bishobora gutuma uryama ntukore. Sibyo? Niba abantu usanga abona amafaranga akaba yanayarya yose akayamara avuga ngo ejo nzaba. Ejo bizagenda bite. Urumva? So buri kintu gifite impamvu iri negative n'iri positive. Njye ni umupesimiste. Rero naricaraga nabona umubyeyi wabyaye umwana agapfa cyangwa akavuka atuzuye, akagira cerebral palsy cyangwa ibindi bintu, nkabona abantu bakoze accident, nkabona abantu nagiye kwasistinga muri ICU, nkavuga ejo banza ari njye walaye. Ejo banza nanjye nzakora accident. Nibyo. Umugore wanjye se nabyara umwana w'umu cerebral palsy. Nkahora mpangayitse gutyo. Ariko nagiye kubijyamo n'ubundi ndi kuri radio. Narangije kwiga narabonye akazi kuri radio. Yakoraga mu ntara y'Amajyepfo. Oya, nakoreraga ku Isango icyo gihe. Isango. Nakoreraga ku Isango. So ubwo rero nahise nkomparinga ko nakoraga nimugoroba ku Isango ku manywa ndi kwa muganga. So ndeba uko kuntu mpora mfite inquietude ntatuje, ndavuga ni it's better ko ibi bintu mbireka nkajya mu bimpa amahoro. Kandi hariya nabo bari batangiye kunyishyura neza, ndabyibuka yuko ari studio yari agiye mpita mfata umwanya we. Hari indi company ya telecommunication nayo yari yamaye contract nakoreragayo. So I was like okay cool, n'ubundi at the end of the day icyo dushaka ni ubuzima na passion nayo nyirimo, reka ngumanga. Wow, byiza cyane. Peter nagukunze, uraganira kandi uganira ibintu byiza biryoshye bifite ubwenge byakubaka. Urakoze. Utaneranya na twina ariko. Utaneranya na twina. Ariko Aline wamubonye. Icyiza ni uko aririmba gospel. Ibyo ashaka kuvuga. Ntabwo uteganya gukorana indirimbo na Aline. Aline, ntabwo yayima korabo. Ntabwo. Mbabarira tiko. Kandi duhimbaze Imana. Imeze nk'amata cyangwa imeze nka bimame. Urayimeze ukwayo kuko kizaba ari igihangano. Nibyo kabisa, ok twikomereze. Ariko nibyo babikomojeho, nari kubigarukaho. Bimpame ni indirimbo nziza ifite amagambo meza, tuzaza kuza kubigeraho. Dukeneye kumenya Filipita ugeraho kwandika. Ubuzima bwawe buraryoshye bwo kuba kwa muganga, ugatekereza uti se wa mugani nigeze kurwaza umwana ari muto cyane afite almost one week, kurwaza umwana w'uruhinja ufite icyumweru ujya kwa muganga kandi muganga akubwira ngo ari muri kondisiyo mbi, noneho uri muri pediatri handi abana barwarira, mu gitondo agapfa agahinja kamwe, saa sita agapfa kandi, saa munani hagapfa undi, ukumva nyine ukabibwirwa n'iki? N'induru ya mama we. Ko yo gatunya k'umwana agiye. Ugatubaza uti uwanjye ntaramuka. Umwana wanjye amaze 2 weeks mu bitaro, yari avukanye ikibazo ku mukondo, ngira ngo urabizi uri umuganga. Ibaze nagiye kwa muganga afite icyumweru kimwe, mpavamo afite ibyumweru bitatu. Bivuga ngo navuyeho mpangayitse nihebye, mvuga ngo ejo nawe ukazabaho. Bivuga ngo feelings yawe ngenda yumva. Ibaze kuba muri your life. Ibaze kuba muri your life. Ukomeye urahangayika cyane. Naragiye ntibiro, baze ndi umubyeyi w'icyumweru kandi kigira bizi ko nari under age, amateka yanjye ndayazi. Urumva rero kwibaza ngo umwana w'imyaka 10 na ari kwa muganga rwaje akana k'agahinja. Ya ndashima cyane umuryango wanjye wambaye hafi, mama akarara kwa muganga, papa akahirirwa, papa akaharara, ugasanga nyine ni njyewe n'umuryango wanjye. Bibaza ngo kano kana karahava. Noneho akantu kagara nk'iterefone ukibaza nyine ukumva. Ababyeyi bawe tubashimire cyane, bubaho kimwe n'abandi babyeyi bita ku bana babo. Abenshi iyo bahuye n'ibyo bibazo hari ababyeyi bababwira kubata bakavuga ati mugende, ni gute wasamira mu rugo. Filipita, umuryango wanjye wambaye hafi cyane, papa Rwanda no kuvuga ngo ugomba gusubira usubira mu ishuri, uko niwe uzarera aba bana. Mbako ibyo yambwiraga narabibonye, narabifilinze, nabinyuzemo. Usubira mu ishuri, wabyara wagira gute iga kora ibi. Urumva ko byose rero nagiye mbishamo. Tuzakurerera ariko wige, tuzakurerera ariko wige. Kandi no mukunganiriza bakambwira bati ntuzongere, ntabwo ubona kuri kwiyangiriza ubuzima, ariko ntibanshyireho amagambo mabi yo kumwereka ko mbaye igicibwa, yo kumwereka ko mbaye ikintu kitazwi.
papa wanjye yakunda kubwira abantu bati no ntabwo ari bwo buzima kunze ni inzira y'Imana iriya umwana wanjye se we yanze kumera gutya na gutya ati kandi abana n'umugisha ejo n'ejo ubundi nibo bazamubera umugisha mu gihe nzaba nahari kandi bazakuye umunsi bari proud yawe ko uri umuma muri successful njye nyande b'abasore bawe na be like oh man abasore bagufana cyane bati thank you so much turashima Imana cyane kubw'ibyo urumva rero kuva kuri Philip itabaga muri ubwo buzima kwa muganga ugahitamo kimwe anganja nibaza wenda ibyo bintu byose bikombinye hakagiramo guhitishamo kimwe muri byose cyo hitamo kigomba kuba permanent kuri utakivanze n'ikindi papa wanjye yakoraga amaradio atatu ari international DHVOA na BBC haza gusohoka itangazo uko barabakeba agomba gukorera imwe ati rero ninjye ugomba gukora sandakara ngahitamo ahitamo imufitiye akamavuga ati ndagumana na BBC izindi zibe zigiye kurana kandi azikorera zose imyaka igera kuri ine mu gisona gatanga inkuru kuri DHVOA saa sita akahitamo kuri VOA ninjoro akahitamo kuri BBC ndumva ariko bakavuga ati bino ntabwo bizabaho ijwi rimwe maradiyo international ubwo ari muri za 80 na ntabwo byari bibujijwe wenda nk'uyu munsi urumva bamuhitishijemo n'abahitamo nawe ubwo ngwagize ikiguhitishamo ikintu kimwe kimwe cy'icyonyine ahagize ikimpitishamo sibyo ko ntazi ko cyaba kimeze icyo ari cyo cyose gusa ndabizi ko ibyo bibazo biba bikenewe ko umuntu abisubiza n'umwenda amahitamo ndayafite ntabwo ndi bube nk'abandi njyewe mfite urukundo rwinshi cyane rw'ubudije kuri DJ rwinshi cyane man njewe nkunda ubu DJ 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 I'll tell you something very funny nakoze business yo gucuruza akabari mbere yuko mba umu DJ nashakishije imibereho kera ubwo tumya mbivuga ariko karananiye kuko nilikuwa sikunywi pombe akiu napenda muziki ariko kwicara mu kabari bikananira sinanywaga inzoga sinakundaga kabari ya ton ku buryo nagendaga kwicaramo urabizi akenshi ibintu byawe utabyibereyemo birapfa nagendaga nkicaramo sha isaha imwe numvaga ngiye gusinzira karakanje numvaga ngiye gusinzira bikanga barankahita nitahira icyo kintu cyo kutahaba no kutahabasha byatumye iyo business inyereka sibyo ariko umuziki ubu DJ bwatumye ndara mu kabari uri kumva kuva niyo byaba ku wa kabiri kuzageza ku cyumweru every day njya mu kabari gucuranga bivuga ngo muri ibyo bintu byose twavuze wanyuramo wahitamo kuba DJ yes wow nabyo ni byiza niba ari byo wahitamo kuko bikunze n'umutima wawe it's good kandi if you look at my future nuko nari bubivuga ubona ko ari cyo kintu ngenda nshyiramo imbaraga iyo nkoze indirimbo ntabwo ngenzi ikora nk'umuhanzi ntabwo nshaka kuba umuririmbyi w'umunyamwuga ngiye nkora indirimbo nka DJ nka DJ as a DJ ahubwo biriya ndirimbamo cyangwa nshyiramo nuko mba numva ari izo vibe indirimbo ikeneye hari aho uzasanga ntacyo navuzemo zitandukanye n'izindi hari aho uzasanga mvugamo ibimeze uko bombe duhere kuri bombe uri ka bombe urumva mukobwa uri mwiza yo uko uteye ni byiza yo niyo mpamvu ndi proud yawe urantabura urumva so nshyiramo akantu gakenewe ariko ntabwo ngiye nshaka kuba umuririmbyi uri professional umvuge ngo dushobora kwirukanka twese tugakora jogging ariko ntabwo tuba turi abatirete b'umwuga ushobora kunyumva wenda ndirimbyemo cyangwa nshyizemo akantu ni ukugira ngo yandike ariko nabyo ko bishoboye ko biri byiza biryoshye ijwi ryawe riraryoshye cyane mu ndirimbo iyo ryinjiyemo risawundinga bitandukanye differently nuko uri kumva ubashe kumva undi muntu waririmbye ugatumva wow njye numva bombe bwa mbere irangikora nanjye kora muri radiyo rwanda ariko ni indirimbo ntashobora gusohoka ntacyo uraze ntanabyinye kuko irabyinitse utabyinye utagiye muri mudi yayo ubwo ngaho naganaga nuho nibazaga kuko urumva ubuhanzi bwo bujemo nyuma kuzira umunyamakuru nyuma aho twumva ko kwishyize hanze indirimbo nka bombe byo byaje bite nkora indirimbo impamvu nyamukuru buriya hari ikintu nkunda abantu benshi batanze yego njyewe ubuzima bwanjye bwose satisfaction yanjye ikintu kinshimisha kuruta ibindi byose ni ukubona ibintu byiza birimo kuba nabigezemo uruhare ibyo biba bimpagije niyo yaba nta n'igiceri cy'icumi nakuyemo niyo yaba nta ubizi ko ari njye wabikoze nkabona ya misozi twazamukanye yose twabaga turwana no kugira ngo ya ntubizi ndi kubona ibintu byiza birimo kuba nkaya mvuga ngo bifite touch yanjye nabigezemo uruhare ndavuga wawe nshimira imana nakoze indirimbo rero kugira ngo mbone power zo kwempoweringa abandi nibyo nicyo kintu nashakaga how do I build myself to be able
to build others. Yego. Ni nkora indirimbo nkagira imbaraga brand yange kagira imbaraga bizamfasha ku branding abandi. Nibyo. So, araba DJ na brandinze, araba artist na brandinze through that kandi none sindabasha no kugera za mbaraga nshaka. Ya power nkeneye ya brand yange aho nshaka kuyigeza sindahagera. Ariko ngambiriye kugira ngo mbashe gufasha abandi mbazamure. Maze uganira nta kindi mbandwaniriye, mbandwanira ibindi byose biza ari nk'inyongera. Binyubukire ko maze uganira n'abahanzi bagera kuri bane. Mfite nanjye ku mutima ariko bahora banshimira Philipita. Binyubukira ko kantu. Bambwira bati uri ya mutipe, uri ya muntu ku buryo bakane kumwe ne kumuhisha alfa ajya kuntumaho kenshi. Oh brother wanje, Philipita wanje, Philipita yes, urumva ko nabyo binyibukije ko hari abantu bazirikana ko hari icyo bakorera, bazirikana ko hari icyo wakoze n'ubyo kuri. Ariko nanone alfa numwe mu bahanzi bazirikana cyane cyane, numwe mu bantu ntabwo ari abahanzi, mu bantu bazirikana, mu bantu bazirikana, bazirikana ukana ka yakoze ibi yabone ibi yabo. Uzi nk'ikintu kiba kibabaje kuri alfa, ushobora nko gusanga muri society impression abantu bamufite batari exactly. Ibyo bibabaje. Uzi ba bantu bajya hariya bakigira abana beza ku makamera ubonye behind the scenes zabo. None ugasanga nk'umuntu nka alfa buri muntu wabashe guhura nawe akagirana ibihe byiza nawe akaganira nawe yakubwira ati umuzi neza, yakubwira ukuntu ari umuntu muzima. Ariko ukaba wasanga igitangaje muri society wenda tereyo impression bamufiteho. Alfa ni umuntu ufite ubumuntu bukomeye cyane, abantu ya bukomeye cyane. Mu by'ukuri ntabwo nshobora kuganira nawe ibiganiro birebire ko tuganira hafi ya buri munsi atambwira ijambo izina Philipita. Akenshi arambwira ati mu by'ukuri mu bantu nshimira batumye ntacika intege mu byo nakoze Philipita arimo. Hari abantu benshi mwagiye mukorana cyangwa natwe twagiye dukorana bagerageje kumugwisha ariko kuko twese twahuye n'imijugujugu ariko nawe yayihuye nayo nawe nk'umuntu waruje muri industry. Ariko arakubwira ati Philipita yampagazeho nta cyanca, Philipita yampagazeho nta cyari bunsabe. Mu by'ukuri alfa we love you so much, big up on you man. Ufite uwo mutima, ufite urwo rukundo kuri industry, urwo ufite urukundo ku bantu, ukuntu uhora umbwira uti mama wacu kuraje cyane tukigiraho byinshi urugero ngo uragira ngo ntibime imbaraga igatuma ngenda niceka kumbe nanjye Philipita wo mustari nanjye arambwiye. Yes, kandi ushyizemo niko kabiri ako niko kabiri. Peter none se twe tukiri kuri ka kantu kitwa kuririmba ubuti nashaka kugira ngo mfatanye n'abandi ariko deja twamaze kumva icyerekezo cyawe uhaka kanya hanze hari indirimbo yitwa bimpame wakoranye na Marina, igitekerezo cyari cyane. Deborah, the idea was mine. Gitekerezo cyari cyanjye. Marina ni umukobwa w'inshuti yanjye cyane, she's like my sister. I know. Ni nka mushiki wanjye. Abantu bose bari muri iyi industry na n'umwuzi Marina mbere yanjye warubizi se. Oh, good. Ngenzi Marina afite imyaka 14. Akiba Rwamagana. Ari umwana mutoya cyane wiga muri secondaire. Senior 2. Mu wa kabiri. So from there ntago namurebye gusanga mumenye twabaye n'inshuti. We became friends kuva icyo gihe kugeza the day numvishije ngo Uncle Austin yamusayininze. Ba drama aza kumbwira ngo yasinyishije Marina kumbe ntazi ko ari umukobwa wanjye Debora. Wowe mwitaga Debora? Ari umukobwa wanjye Debora. So inshuti yanjye kuva kera yajyaga aza no mu bintu nakoraga bya special vacances we na ba Yago na ba Clarisse Karasira bajyaga baza mu buriya Yago yararirimbaga. Ukuntu Yago afite ijwi ribi. Oya byiza man. Niba Yago yararirimba. Niba Yago yararirimbye nanjye naririmba. Ni ukuri ko Imana zikuririmba. Yago. Arabizi. Reka mvuge nka wa wundi. Yago. Wararirimbye. Arabizi man. He's good. He's good. And so turaziranye cyane rero yabonye ntangiye gukora ibintu by'imiziki ko ari umuntu duhura kenshi. Ndibuka ko nari nasohoye bombe arambwira mani mwakoze akaririmbo ka fresh ndamubwira nawe ubwo nanjye kuri bombe naguhaye akamesaje musaza ibi bintu n'ibirakazi. Merci beaucoup. So urumva rero arambwira ati ni fresh kabisa ndamubwira ubwo niwe urimo kubura tugende dukora ikintu. So igihe nasohoye bombe muri 2019 ndibuka ko nagiye kwa Holy Beat dukorayo beat, tumaze gukora beat nagombaga gukora nawo na Marina, hahita hazamo ibintu bya Covid
mera nk'ufashe pause kuko ngiye nkora imiziki nk'umu DJ navuze n'ashobora gukomeza gusohora imiziki mu gihe clubs zitari gukora kandi ndi umu DJ byasa naho ndi muri competition n'abanzi cyangwa narishaka kuririmba nkaba umuririmbyi w'umwuga n'iki n'iki mba mbipozinze so umwaka ushize hashize umwaka ndabyibuka hashize umwaka n'andi ndirimbo nsohora ibintu batangiye kugenda babifungura gakibona ko biri promising ndavuga reka nsubire muri studio nsubiye muri studio ko social nawe ni umuhanzi nawe nzi kuva kuri track ye ya mbere kabisa abari we mperaho bitankurikizaho marina nibyo urugendo ni rwiza cyane Peter ntago turi bujya mu bintu byinshi kuko ndabona n'ikirere cyacu gitangiye kumera nabi tujye kuri gahunda yo gutora muri Kisama Awards ziracyakomeje indirimbo yarimo ni amata gusa ya ni amata ni nominated mu ndirimbo nziza z'umwaka bakomeze badutore nabonye turi ku mwanya wa kabiri ariko hopefully nkurikije ko natangiye gupushinga ntinze ariko abantu bakabyitabira dushaka no kuba n'abambere so badushyigikire bajye kuri wa3 akadomo kiss fm akadomo rwa ubundi barebe muri best songs asama nona murabizi na kintu cyakuru umunyarwanda kumata nana kimwe ibyo ni ibintu namwe muzi mbese usibye inzoga izo zijye zituma umunyarwanda wenda atandukana n'amata ariko bajya bavuga ngo niba ari ngo iki ngo amata aguranwa itabi sinzi uwo mugani ukuntu bajya bawuje icyo umutima ushaka amata aguranwa itabi itabi rero n'inzoga bibarizwa mu muryango umwe w'ibiyobyabwenge ibyo ngo ntaho umuntu yaba avuye ntaho ariko nta nubwo muri ku mwanya wa kabiri ku mwanya wa mbere ureka se cyangwa uheruka cyangwa se mwebwe mbona amata hari izindi ziri aha oya ni percentages urabona of all the votes muri votes zose dufite 27% aba bafite umunani aba bafite 40 nibo baturusha bonyine oya afite 19 ariko still twe kujya kuri ibi byo still mwe mufite menshi 27% oya bafite 40 aba bafite 40% Hey. Baraturusha okay, so, ubwo rero bakomeje kudutora tukajya ku mwanya wa mbere byaba gisaba kurusha Kiss FM bazahera bakitwima indirimbo imaze amezi atanu ntago bagomba kukibima ntibakibahe reka tubitore mu kanya kabisa abajane urubyiruko abinjira muri entertainment barimo baraza ari benshi turi kubabona tuba turagenda tubakira kuri ya generasiyo yacu rwose turabyina tuvamo ntago turi kubeshya ariko dufite ibyiringiro ko tuzasiga byibuze team yindi ya entertainment inyuma yacu kandi ikakaye ariko ndabizi neza ko Phil Peter uri umwe mu bantu bafite fan club nini abantu bagukunda ari benshi urubyiruko rukwigiraho abashaka gufatiraho iki bakuboneraho icyerekezo ni benshi inama zawe ziba zikenewe kugira ngo nabo bazabashe kugira aho ugeze Phil Peter kugira ngo ugere ahangaha ntabwo wabyutse ngo usange ufite ahangaha wagize dreams ugira ubushake ugira imbaraga nkaho inzozi zanjye ndazicasing n'inzozi uracyazirwana nazo aba bana bari inyuma yacu n'umujeni wari wese wakwifuza gutera imbere ngo agatera ikirenge mu cya Phil Peter yakora iki ni ibintu bitatu mbabwira gushyira Imana imbere icya kabiri ni ukugira discipline kuriya discipline ikubiyemo ibintu byinshi cyane icya gatatu ni ukugira plan having a plan niba wumva ushaka kugera ku bintu ukaba udafite plan izabikugezaho udafite inzira uzabicishamo bimeze bite bizava ariko ndumva nkwifuza kuzakubona mu buganga nanone one day Imana izadufashe ibishoboka bizakunde Phil Peter ndagufana uri umwana mwiza cyane iyi ni Mario Ox Media genda itike ikomeza ukore subscribe kandi ugiye no kuri The Choice ukore subscribe kugira ngo ujye ubashe kureba ibiganiro bya Phil Peter ujye kuri Phil Peter ubashe kureba indirimbo ye bimpame yakoranye na Marina tuko nayishyizaho hasi muri comment urasangamo link yayo turagapininga cyane urasangamo link yayo kugira ngo ubashe kuba wagira gute turashyiraho na link yo kubatora kugira ngo dushe kubashyigikira genda itike kuri Mario Ox Media twe naho mukanya bye thanks